Thomas urakoze muri uyu mwanya kubera umwigisha wacu Eric network zitari zimeze neza tugiye gufashwa na Elida Jemove Elida Jemove ubu ni ugiye kudufasha mu cyigisho urakoze nizere ko ndi kumvikana hari nge bitari gucika turakumva murakoze reka nshimire Thomas ku ndirimbo nziza atugejejeho indirimbo ifite ikifana nanjye uko amagambo agize iyo ndirimbo hari umunsi umwe umwigisha witwa Kayitare Olivier Pasteur wabaga kuri English Church yayabwirije ndi mu bihe bikomeye cyane ariko yari afite insanganyamatsiko cyangwa icyisubiramo kivuga ngo ubwato burimo Yesu ntago bujya burengerwa n'umuyaga nari ndi mu bihe bikomeye ariko nshima Imana yuko nizeye icyo cyigisho runo munsi Imana ikaba ikinkomerejemo tugezeho mu cyigisho cy'uno munsi turi gusenga gifite insanganyamatsiko cyangwa gifite umutwe uvuga ngo igitangaza utakekaga hari igihe umuntu ajya agera igihe akaba hari ahantu yumva ibintu bimeze neza ariko akagera n'igihe none hatsindirwa n'ahantu yumvaga yiyizeye ariko hano mu ngingo mu cyigisho kigufite ugiye kwiga baratubwira ngo igitangaza utakekaga umwanditsi yaratangiye avuga ngo waba warigeze ubona nta na rimwe ikintu gisa nk'iki iki ni ikibazo abantu bahuriyeho iyo bahamya ikintu batigeze kubona mu mibereho yabo na mbere nagushidikanya ijambo bagarukaho ni COVID-19 hari igihe rizamuka mu mateka nka kimwe mu byorezo bikomeye byabayeho ku isi twagiye twumva twiga ubuhanuzi bakatubwira ngo gripe espanyol bakatubwira ubushita bwagiye burimbura abantu ariko uno munsi hari ibindi turi kwibonera n'amaso yacu ariyo COVID-19 biratangaje cyane kubona ubuzima bushobora guhinduka mu buryo bwihuse mu ijoro rimwe ijambo ry'imana ritwibutsa neza ko hazabaho ibyorezo kandi ko tugomba kwitegura kandi tukisunga nyagasani do mu gihe ibintu bibaye nk'ibyo mu gihe tubonye situation nk'iyo ijambo ry'imana riratubwira ngo dukwiriye kwiringira nyagasani
dukomeze. Iki cyorezo cy'isi cyahungabanije ubukungu, kirenga urugero abaganga bahuriragaho, gishyira abantu mu bukene bukabije. Bamwe batari mu miryango yabo, abari bafite akazi karahagarara, bamwe baguma mu burwayi buhoraho, kandi ni koko cyahitanye ubuzima bw'abantu ibihumbi n'ibihumbi. Donc à part ibyo tubona, iki cyorezo cyagize izi ngaruka bamaze kubona, ariko iyo narebye usanga hari indi komponenti batavuzeho yo ijyanye n'ibitekerezo. Abantu benshi iki cyorezo kiri gutuma umuntu atekereza, utekereza ejo, nimba hari umuntu wasigaye mu nzu wenyine, nimba ari umusore bibanaga, akabona iminsi iri kugenda ihinduka, hari ibintu byinshi umuntu yibaza. Iyo wari ufite amafaranga kuri telefone ejo ugakuraho ejo nta yandi yiyongeraho, icyo nacyo kiba ari ikibazo. Abantu benshi bari gusaba ngo Imana ibakorere igitangaza, abandi bari gusaba Imana ngo ibahindurire igihe barimo, no kugeza ngo ibarinde iki cyorezo cyane, no kugira ngo ibarinde iki cyorezo cye kuzabica. Ariko ikibazo ni iki? Twiteguye ibitangaza Imana ikora? Iyo turi gusenga, turasenga buri wese akagira uko abivuga, ariko usanga tuvuga tuti Imana utumenyere imiryango yacu, uyigotesha amaraso ya Yesu Kristo nk'uko warinze Abisiraheli bari mu Egiputa. Buri muntu wese ari kugerageza kureba yuko ubuzima bwabe Imana yakomeza kububungabunga. Ariko noneho umwanditsi ari kutubaza ngo mbese twiteguye ibitangaza Imana ikora? Mbese wari wabibona cyangwa turabisoma gusa? Iyo uri gusoma mu ijambo ry'Imana barakubwira ngo Imana ya Iburahimu, ya Isaka n'iya Yakobo, ariko aha ngaha ho nkeka ko hakenewe Imana yawe igakora igitangaza ukagikora ukakibona. Ngo
igihe dutegereje yuko bagaruka reka twongere turirimbe indirimbo y'ijana mirongo inani na kane ivuga ngo mwese ni muvuze impundu mwese ni muvuze impundu mwese ni muvuze impundu dore umwami araje mwitegure mwiboneze usangwe mwinonosoye isi yose iririmbe isi yose niririmbe nawe juru wishimye uririmbe cyane mwese ni muvuze impundu dore umwami araje azima ingoma idashira Juru wishimye. Je m'en vais turakwakire. Urakoze. Cyamvere seri nzo ko bigenze aho twari tugeze umwanditsi yavugaga ngo sishidikanya yuko Imana yumva kandi igenderera umuntu wese uyisaba ni ibyiringiro baduha yuko umuntu usenga Imana Imana imugenderera mu gihe Imana itugeraho mu buryo butandukanye no mu gihe cyayo yagennye aya masezerano atuma tugira ibyiringiro bishyitse nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe nk'uko nabanaga na Mose niko nzabana namwe kandi maze ubwo hazaba batarantabaza nzabatabara bakivuga nzumva hari n'andi masezerano tubona muri Yesaya 65 murongo wa 24 imyaka myinshi ishize uyu n'umwanditsi uvuga nagize uburwayi bw'indwara yo mu misokororo no mu magufa yitwa myelodysplastique byatumye insoro zitukura zigabanuka igihe iyo ndwara itavuwe bituma iyo ndwara itera kanseri yo mu maraso cyangwa umuntu agapfa urumva byari bikomeye nari maze kugera ku rwego rwa kane rw'iyo ndwara icyizere nari nsigaranye gusa cyari ugusimbuza umusokoro urwaye bagashyiramo undi musokoro mushya wo mu magufa abantu benshi hirya no hino ku isi baransabiraga ngo mbashe kubaho kandi naje kubona igihe mu gihe nari ncitse intege cyane naje gusenga nje ubwanjye ni ukuri koko nshobora guhamya ko Imana yaje kuntabara uyu ni umwanditsi ubitubwira ubwo yari ari mu bihe bikomeye yitegura urupfu Imana yaramutabaye ariko mu buryo ntakekaga kuko ibitangaza by'Imana n'iby'iteka ryose umwanditsi aratwereka yuko ibitangaza atari byo twasomye gusa ahubwo n'uno munsi bitangaza biracyaba hari ibintu bitatu byambayeho bivuye ku Mana mu buryo butigeze kubaho mu mibereho yanjye icyambere bitewe n'ibihe shobora bitewe icyambere
bitewe n'ibihe ntashoboraga kugenzura ubwanjye gusimbuza umusokoro mu magufa byaratinze bifata igihe cy'amezi icyenda. Ibyo yabonaga ari irijanse yabona biratinze. Nubwo indwara yanjye yari igeze ku rwego rwa kane, uko gukererwa kwatanze amahirwe ku bavuzi. Kamere y'impagarike yose byatumye umubiri wanjye ukomera, ugira imbaraga, kandi bituma nitegura neza icyo gikorwa cyo kuzasimbuza umusokororo wo mu magufa. Donc ikintu kitumvikanaga nacyo kiza kubyara umusaruro mwiza. Icya kabiri, njye n'umukobwa wanjye wari kumutwa turemangingo twabashije gushyikirana mbere y'uko icyo gikorwa kiba, byatumye tugira ibihe byiza byo kubaba byo kubabarira. Donc kubera uko gutegereza byatumye n'umukobwa basabana babasha kugera kuri icyo gihe cyiza cyo kubabarira. Icya gatatu, nicyo byakoze kuri njye n'umugore wanjye bwa mbere mu gushakana kwacu. N'ubwa mbere nari ngaramye ku buriri mu bitaro ndwaye indwara iteye ubwoba, mbasha kugira ubuzima bwatumye indwara ikomera shyirwa mu kato nk'uko biri kugenda, nkomereza no kugira umunaniro uhoraho. Sinashoboraga kwiyuhagira, maze mu bihe bitatu cyangwa bine umugore wanjye Maxine yasabaga ko ari we unyuhagira. Bwa mbere nararakaye cyane, ariko mbonye ubwitonzi bwe n'ubushake bwinshi anyuhagira agahera ku mutwe akageza ku mano, nibwo naje kubona ko Imana hari igitangaza iri gutegura cyo kunkiza. Abonye uburyo umugore we amwitaho akamwuhagira, abenshi baba babiheruka babikorerwa n'ababyeyi, icyo nacyo cyamubereye icyigisho, abona yuko hari igitangaza Imana igomba kumukorera agakira. Igitangaza kuri njye kidasanzwe kiboneka muri aya magambo Yesu yavuze. Mu gihe Yesu yabonaga kwizera kwabo, yabwiye wari uremaye ati, muhungu ibyaha byawe urabibabariwe. Ni koko, igitangaza mu gihe kidasanzwe cyari gikenewe nuko Imana yankijije batarasimbura umusokororo wo mu magufa. Donc arategereje amezi icyenda uzamuha umusokororo yarabonetse, ariko Imana ikora igitangaza akira mbere y'uko ibyo ngibyo byose bikorwa. Kubw'ubuntu bw'Imana nasohotse mu bitaro ndagenda nk'ikiremwa gishya muri Kristo, no mu by'umwuka nahise nkira, n'indwara z'umubiri nazo zirakira. Ahari twavuga ngo amen. Kuko Imana yaramukijije abasha kugira ibihe byo gusabana nayo, ariko anakira mbere y'uko bamukorera operasiyo bagombaga kumukorera. Muri iki gihe ndagusaba twe guhanga amaso yacu kuri COVID-19 gusa n'ibindi bintu byose warangarira, kandi nka ziriya nshuti enye zazaniye Yesu uriya muntu wari ufite ubumuga, kuraho ibigutandukanya na Yesu, sanga Yesu kandi ureke akize ubugingo bwawe. Uyu mwanditsi ari kutwereka ikintu gikomeye. Muri iki gihe buri gitondo iyo ubyutse usanga statistike z'uko COVID imeze zagiye ahagaragara. Urabyuka ugasanga video zikwereka uruhare rwa Bill Gates, uruhare rwa Papa, uruhare rwa Ndeyande ziruzuye. Ariko ikibazo kirimo hano, mbese ibyo byose ko tubibona bituma turarama tugahanga amaso yacu kuri Kristo. Kugira amakuru ni ikintu kimwe, ariko no kugira ngo amakuru abe yagira icyo atumarira ni ikindi. Ayo makuru yose dushobora kuyabona, ariko hano icyo baturarikira ni ugusanga Yesu. Mu gihe tubona yuko byacitse niwe turi kurarikirwa gusanga. Muri uko igitekerezo kitubwira intambara ya kabiri yose y'isi irangiye, abantu bari kwibaza uko bizagenda. Bamwe bibaza bati dukwiriye guhagarika course ozaruma gushaka ibitwaro bya kirimbuzi tukabivamo, abandi bati tugire umuryango w'abibumbye, abandi bati tugire gute na gute. Ariko batubwira umugabo umwe waje arababwira ati, ku iherezo ry'ibyiringiro byawe gerageza Yesu. Mu gihe ibintu byose byamaze kugaragara ko nta mbaraga bifite, mu gihe byagaragaye yuko abaganga bashobewe, mu gihe abafite amafaranga yabaye nk'ibipapuro, Imana iraturarikira kujya kuri Kristo. Mu gihe abaganga chevronne
abaganga bameze neza twemeraga bamanjiriwe hari umwe gusa hari umufasha utabura kuboneka mu byishimo mu byago no mu makuba umwanditsi atubwira kujyaho ari we Yesu Kristo ibyo dukwiye kwibaza gihe tumenye neza ko ari ubushake bw'Imana bukiza abana bayo tuzi neza ubushake bwayo ku byerekeranye n'igihe kuri bamwe ishobora gufata icyemezo cyo gukiza uwo mwanya abanganda abandi bagakira buhoro buhoro mu gihe abandi badashobora no gukira na busa kugeza ubwo Kristo azagaruka ibyo ni ubushake bw'Imana mbese twabasha kwizera Imana n'igihe cyayo mbese twizera ko Imana ikorera mu gihe cyayo mbese twakomeza kwizera n'igihe twaba tubonye ibisubizo by'amasengesho yacu tutabonye ibisubizo by'amasengesho yacu ni buryo ki twakurira mu kwizera kandi tukizera Imana n'ijambo ryayo ubushize tutatangira gusenga muri ubu buryo twavuganye ku cyigisho cy'umuntu warokotse genocide yakorewe abayahudi na ntago yarokotse yarapfuye ubwo yari ari ya makampu babafungiragamo bakabicisha acide yaragiye ngo ajya ku rugi kwibuye ahandikaho aravuga ati nubwo turi kubabazwa nubwo bimeze gute tuzi yuko Imana ihari nubwo ntashobora kubona izuba icyo ntago ari ikigeragezo ikigere ari ikintu kigaragaza yuko ridahari nubwo ntashobora gufiringa urukundo ntago bivuze yuko urukundo rudahari nubwo bigaragara yuko ntabona ko Imana ahari iri gusubiza ariko Imana irahari no muri ibi bihe rero turararikirwa kugira ngo tumenye ko Imana ihari kandi ikorera mu gihe cyayo birashoboka ko wabona bitinze ariko Imana iri gukorera mu gihe umwanditsi yaravuze ati mbese tubasha kwizera Imana n'igihe cyayo mbese twakomeza kwizera n'igihe twaba tubona ibisubizo by'amasengesho tutabona ibisubizo by'amasengesho ni buryo ki twakurira mu kwizera kandi tukizera Imana n'ijambo ryayo ingorane z'ingenzi duhura nazo muri iki cyumweru nk'uko tuzakomeza gusengera abarwayi abaganga bagize bari gukora umwuga bagerageza gukiza abantu dusaba Imana guhagarika ikwirakwiza ry'iki cyorezo cya coronavirus cyogoje isi reka dusabe ko urukundo rw'Imana n'ijambo ryayo byakwira ahantu hose reka dufate biriya zacu n'umunezero mwinshi maze dusenge nyagasani twereka uburyo bwo kutumenyesha ko tugukunda twereka uko twasobanukirwa no gukira haba imbere mu mubiri ndetse n'inyuma twigishe uburyo bwo kwiga no gusobanukirwa neza ijambo ryawe twigishe uburyo twageza ijambo ryawe kuri bagenzi bacu tukimara gusenga reka tuzirikane amagambo ari muri Yesaya 55 umurongo wa 8 kugeza 11 reka tuwasome muri Yesaya igice cya 55 umurongo wa 8 kugeza 10 umurongo wa 8 kugeza 11 haratubwira erega ibyo nibwira si ibyo mwibwiye kandi inzira zanyu ni si zimwe n'izanjye ni ku Uwiteka avuga nk'uko ijuru risumba isi niko inzira zanjye zisumba izanyu nibyo nibwira bisumba ibyo mwibwiye nkikumvira imvura na sheregi bimanuka bivuye mu ijuru ntibisubireyo ahubwo bigatosa ubutaka bukameza imbuto bugatosa n'ingundo bukagira bugaha umubyimba imbuto n'ushaka kurya bukamuha umutsima niko ijambo ryanjye riva mu kanwa kanjye rimeze ntirizagaruka ubusa ahubwo rizasohoza ibyo nshaka rizashobora gukora icyo naritumye hano baratwereka yuko muri ibi bihe bimeze gutya
reka mugihe tugitegereje umwigisha ko agaruka turirimba indirimbo ya 38 Nambe ku Mana Unambe ku Mana nimure Unambe ku Mana nimure Bona nuterwa nimagarara Uzagarukirwa na rutare Iyo tugoswe n'ibyaha Dukomerera kuri Kristo rutare Niwe rutare twisunga Nitwihangana tuzabama Oro tujeze imbere y'Imana Nambiru kuri ya wihangana Komeza ubutwa lino kwizera Rutaraduha kuganziriza Muri isi y'igomero dukomerera kuri Kristo rutare niwe rutare twisunga nitwihangana tuzaba amahoro tugeze imbere Mana nambiru kuri birakwiriye we kurambirwa tagororerwa rutare niwe duha amahoro tumaze gutsindibya go Tujeze imbere y'Imana Ukomeze n'indirimbo ya 62 Yesu ndagukunze rwose ndakwihaye Yesu ndagukunze rwose ndakwihaye Ubukunda mu guhuru
umwigisha yabonetse sinzi niba yakomeza umwanya n'ubu yego murakoze twarimo tugana ku musozo twari tumaze gusoma isomo ryo muri Yesaya itwereka yuko ijambo ry'Imana itazagenda umusa muri Zaburi niho badusoreza bavuga ngo umusore azeza inzira yate azayejesha kwitondera nk'uko ijambo ryawe ritegeka agushakanye umutima wose nk'ukunde konyoba ngo ndeke ibyo wategetse nabikije ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo nagucumura uno munsi rero turi gusoza hari ibyifuzo bifuje ko dusengera ngiye gusoma ubundi tugasenga gusaba Imana guhagarika ikwirakwiza ry'icyorezo cya COVID-19 mu bihugu byose byo ku isi bituwe n'abaturage benshi ngo dusaba Imana ifashe igihugu cy'Ubuhinde Bangladesh umugabane wa Afurika n'ibihugu bimwe byo muri Aziya bitangiye guhangana n'imbaraga za COVID-19 gusabira abaganga n'ababafasha kugira ngo babone umuti wo kuvura coronavirus mu gihe duteganya amezi yo gutegereza mu gihe hakiri iminsi yo gutegereza urukingo gusaba Imana ngo irinde abana bayo abanyantege nke imbabare abasabwa kuguma mu rugo kandi tugasengera imiryango itabanye neza nibayeho mu buryo bugoranye hari abo twabonye bavuga ngo COVID iri mu rugo irusha iyo hanze abo nabo tubasengera gusabira abana batajya mu ishuri ngo bone ibyo kurya cyangwa babibona rimwe na rimwe gusaba ngo Imana ngo itwigishe uburyo bwo kwiga ijambo ryayo mu buryo bwimbitse gusangira ijambo ryayo n'abadukikije mu gihe tuba turi mu rugo dukoresheje ikoranabuhanga telefone ndetse na internet kandi muri iki gihe twibuka ku nshuro ya 26 jenoside yakorewe abatutsi gusengera abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu cyacu izi nizo ngingo tugiye gusenga reka nsabe buri muntu wese ahari kugira ngo duce bugufi dusenge turagushimye Imana yacu tugushimiye yuko wabanye natwe kandi ukomeza kubana natwe tugushimiye ko wabanye natwe mu ijambo ryawe ukatwereka yuko hari n'igihe udutungura ukadukorera ibitangaza tutabitekereza muri mugoroba rero tuje imbere yawe mbere na mbere igitangaza gikomeye no guhindura imitima yacu duciye bugufi kugira ngo twejeshe amaraso ya Yesu Kristo hari byinshi wagiye ukora mu mibereho yacu mu bihe bitandukanye ibyo biduha icyizere cy'uko no muri iki gihe uzadutabara mu gihe isi ibuze ibyiringiro mu gihe abayobozi bakuru abaganga bafite amafaranga bose bamanjiriwe tuzi ko ariwe gisubizo reka utwereke ubutabazi bwawe dusabira ibihugu byacu ibya Afurika ibya Aziya n'abandi bantu bose bari muri uru rugamba kugira ngo bafashwe nawe abahanga n'abashakashatsi bari kugerageza gushaka igisubizo cy'iki kibazo tuzi ko ari utanga ubwenge nk'ubwo wahaye Salomo nabo bagenderere ubungura ubwenge abitangira abandi abaganga abandi bantu benshi bari kugerageza gukora kugira ngo ubuzima bukomeze nabo bahe umugisha wawe dusengiye abantu bari muri ibi bihe batabanye neza kugira ngo nabo bagenderere atari bo gusari n'imiryango yabo kugira ngo bagirirwe neza nawe natwe turi kugerageza gukora ibwirizabutumwa dukoresheje ikoranabuhanga utwuzungura ubwenge kandi utwereke uko twabikora neza tukabasha gukiza imitima ya benshi dusengeye gahunda zose dufite muri no sabato kugira ngo tuziyoborwemo nawe dusabira abarokotse bagezweho ingaruka na jenoside kugira ngo mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubagenderere ubahumurize ubabere igisubizo nibatakujya batabara bataratentebuka babone yuko nubwo ibihe byari bikomeye ariko hari icyo wakoze kandi hari n'icyo uzakora ubane natwe rero muri no sabato yawe mu izina rya Yesu amen fiakre murakoze ndumva nabasubiza ijambo okay urakoze cyane Rita Théogène ndetse na Rita Jemuve Imana iguhe umugisha
ngira ngo twize icyigisho cyiza cyane nubwo mwa Satani agereje gukora ariko ndizera yuko mwuka w'Imana yakoranye n'umutima wacu tukaba twabashije kwiga byinshi kandi by'ingirakamaro ya nkuko twayobonye neza ubwo uramuntu yari kwa muganga arwaye akeneye ikibazo cy'umusokoro Imana yamukijije ariko twabonye yuko naho Imana yadukiza vuba cyangwa nayo itadukiza cyangwa se tukava mu mubiri ubwacu ku giti cyacu dukwiye kwisuzuma ko duhagaze imbere y'Imana ese wowe uteze amatwi akanya maze kumva icyo cyigisho mwuka wera akorana gute n'umutima wawe ese mwuka wera akorana gute n'umutima wanjye tugeze mu gihe dukwiye kwisuzuma ubwacu tukubasha kwiga ijambo ry'Imana uko bukeye n'uko bwije kugira mwuka wera aze mu mitima yacu twemera dukoreshe dukeneye imbaraga za mwuka wera nk'uko Yesu Kristo amudusezeranye kugira ngo tubashe kubwiriza nyamuse tubashe kuho muri iki gihe cyane dukomeye kandi dushikama twe guterwa n'ubwoba bw'ibyo tubona mu maso yacu arebe hafi ndetse tubashe no kuva kuba twava mu byo twizera reka dusabe mwuka wera aze abane natwe kugira ngo dutekereze kure kugira tuzabashe kubona ubugingo bw'iteka kugira ngo ndabashimira mwese mwabashije kubana natwe muri iyi gahunda witeka abaho umugisha nk'uko bisanzwe gahunda y'amateraniro irakomeje saa mbiri n'igice tuzakomeza tubane kugira ngo gahunda yacu yo gutangira isabato ishorerwa ahangaha gahunda ikurikiyeho niyo gusuzanya no kuramukanya witeka abaho umugisha urakoze cyane Fiacre tunabiseguraho murabona hagi hazamo ibibazo bigiye bitandukanye nibyo ko kumwana Satani akomeje kuturwanya ariko itangazo nabaha mbere uko tugenda abantu tuzabana ejo ndifuza ko abantu bagiye bandika bakoresha amazina ya telefone yabo ejo twazafatanya mu kuzajya bandika amazina yabo nyayo kugira ngo tumenye abantu turi kumwe murabizi hari security issues ziri gutagetinga no mas software turi gukoresha ya conference meetings ni byiza rero ko tumenya abantu tuba turi kumwe kugira ngo nitugwana karibu muri meeting tube tuziranye niyo mpamvu rero turasaba abantu ejo tuzabana nabo nk'abantu twa ba Tekno aba Infinix muzagerageze ejo mushyire amazina yanyu ndabashimiye uburyo mwakomeje kwana natwe ubu ni umwanya wo gusuzanya reka mushyiraho amajwi dusuhuzanye dore ko tuba tutanaherukana mukomeze tugisaba nziza ere yuko tujya mu gusuhuzanya ndagira mbabwire ko ejo nta muntu tuzakira ufite nimero cyangwa se ufite izina rya telefone kuri icano tuzakira umuntu ufite amazina ye wayashyizeho neza niwe tuzabana kugira ngo twirinde kuba ishwi nk'uko Tyoje nabivuze ikibazo cya security Soto nziza Eric nizeye Imana bakimana Mariam ndababona uwiteka baho umugisha Soto nziza Amen Mariam baho umugisha Soto nziza Amen stories your family muri kumwe Yesa shimwe cyane turabishimiye akumva Ntaze cyane natwe turabishimiye Yego yego Inacho Komera mutabazi ngaragu nkuru Amahoro amahoro Komera cyane Yego Variste nziza zone vanda musuhuje Ya Marie nange ndagushuhuje Okay, never nikirije nari ntaractiva micro niyo mpamvu. Nziza kuri mwese. Yego yego. Taba tunziza kuri izi mpamvu haleluya. Okay, mana we yabashuhuje mu murebo. Taba tunziza. Ndatetse imyumbati.
Ni divé. Na wanga era hawa muto. Iza kuri mushitsi Panuel. Panuel. Papa Brian. Eh, imusi nifurije ingaragu zose isabato nziza reka mbivugire na hano. Isabato nziza ku ngaragu zose zose zose. Ngo abantu bashaka imigisha ku gisozi irahari. Uraje. Eh, naye ndi ingaragu ariko ingaragu ndazi. Eh, ariko isabato Raje ufite ivangura rishingiye kuri status. Ivangura rishingiye kuri état civil. Ngira ngo namwe muve mu by'Imana itemera mujye mu bintu binejeje. Ijambo ingaragu muzari hindure mujye muvuga. Isabato nziza ku bantu bose badukurikiye kuri YouTube ndetse na Facebook. Uwiteka abamugisha kandi abane namwe. Bari kukumva. Abashitsi bateranye natwe basengera muri yasanya gatare turabasuhuje. Beri. Famiye turabasuhuje mwese. Mukomere Rida. Na famiye nayateranye namwe kuri telefone. Komerane cyane. Suje cyane. Ndatuza Galaxy Tab. Ndiye ndasuza twifatanije namwe. Ndasuza kanu COVID yahejeje ahantu atari iwabo. Naho uzi ko ari iwanyu ntago ari iwanyu. Iwacu ni hano. Nge inanabwo ari wacu wacu ni mwiju. Ikomeze gabatuje. Komeze kugira isabato nziza rero ngo naho ku munsi wejo. Murakoze cyane. Ngewe na ha vendredi ta. Promete tabashuje. Ugiye he di? Vendredi ta. Wa promesse promesse twakwikirije. Ngewe amasaha ntago yanyamacinga na yanjye. Nsuhuje abantu bose bagera mu rusengero nyuma ya saa tatu ejo bazazinduka. Kugira ngo bazasanga platform yuzuye. Rova tatu minita bakerega. Natwe mutwakire turi bashyashya. Eh, tubahaye ikaze mwese. Muri bande. Murakoze cyane. Ni famille espirie. Famille espirie karibu. Ego murakoze. Amena. Tuze n'abandi bose. Yego yabikirije. Yego. Amena Dawuda ramutoshe. Ariko twe dufite akabazo.
ngize akabazo twe ntabwo twebwe turi kugira ntabwo turi kubona abantu buriya hosta yabyumvise agiye kubikora muvuge amazina yanyu turi gukoresha Galaxy Tab A ndumva hosta yabyumvise nimwe babwiraga ko ejo muzaza mwahinduye amazina muzashyireho amazina mwatangiye kubahana abantu mudashyira amazina amatangazo twayumvise yose itangazo rero rindi ni uko igiye kurangira nashimira abantu bose twabanye naheje saa mbiri n'igice tuzazinduke kandi dukomeze gusengera no gahunda kugira ngo izagende neza mukomeze kugira isabato neza umwese umunezero kuri twese amen.